Abacamanza igice cy'icumi. Tora. Abimeleki amaze gupfa, Tora mwene Puwa mwene Dodo wo mu muryango wa Isakari niwe wahagurutse kugira ngo akize Abisiraheli. Yari atuye i Shamiri mu misozi ya Efurayimu. Yamaze imyaka 23 ategeka Abisiraheli, hanyuma arapfa bamuhamba i Shamiri. Yayiri. Nyuma ya Tora hakurikiyeho Yayiri w'Umunyageliyadi. Yamaze imyaka 22 ategeka Abisiraheli. Yari afite abahungu 30 bagenderaga ku ndogobe, bategekaga imijyi 30 mu ntara ya Gileyadi. Kugeza n'ubu iyo mijyi iracyitwa inkambi ya Yayiri. Hanyuma Yayiri arapfa bamuhamba i Kamoni. Abamoni batera Abisiraheli. Abisiraheli bongera gucumura kuhoraho, bayoboka za Bali na za Ashtaroti n'imana z'i Siriya, n'iz'i Sidoni, n'iz'i Mowabu, n'iz'Abamoni, n'iz'Abafilisiti. Bityo bimura Uhoraho, ntibongera kumuramya. Uhoraho arakarira Abisiraheli cyane, abagabiza Abafilisiti n'Abamoni. Uhereye ubwo Abamoni bamaze imyaka 18 bakandamiza kandi batoteza Abisiraheli bose babaga muri Gileyadi. Yahoze ari intara y'Abamori iburasirazuba bwa Yorodani. Ndetse Abamori bambuka Yorodani batera Abayuda n'Ababenjamini n'Abefurayimu, bituma Abisiraheli bahangayika cyane. Nuko Abisiraheli batakambira Uhoraho bati, Mana yacu, twagucumuyeho turakwimura, tuyoboka za Bali. Uhoraho abwira Abisiraheli ati, mbese sinabakijije Abanyamisiri n'Abamori n'Abamoni n'Abafilisiti, Abanyasidoni n'Abameleki n'Abanyamawoni nabo barabakandamije. Muntakambiye ndababakiza. Nyamara mwaranyimuye muyoboka izindi mana, nicyo gituma ntazongera kubakiza. Ngaho nimutakambire izo mana mwitoranyirije zibakize akaga murimo. Abisiraheli basubiza Uhoraho bati, koko twaracumuye, utugenze uko ushaka, ariko turakwinginze udukize irya none. Baherako bareka imana z'abanyamahanga basengaga bagarukira Uhoraho, maze Uhoraho nawe aterwa ishavu n'amagorwa yabo. Abamoni barahamagarana, baraterana, bashinga amahema i Gileyadi. Abisiraheli nabo baraterana, bashinga ayabo i Misipa y'i Gileyadi. Nuko abatware b'Abisiraheli bo muri Gileyadi barabazanya bati, ninde muri twe uzashoza intambara akarwanya Abamoni? Uzabikora niwe uzaba umutware wa Gileyadi yose.